ubuzima nutekereza uzasanga ukeneye ikintu kimwe waba uri umukire cyangwa se umukene uri muzima cyangwa se warapfuye icyo kintu ni amahoro yo mu mutima ubutuzo ibyo ni byo tugiye kuvugaho uyu munsi mu buryo busesenguye kandi hano hakurikira ibiganiro inkuru zigezweho kandi n'amasomo y'ubuzima niba utarakoze subscribe reba munsi y'iyi video ukanda ahantu handitse iryo jambo ni subscribe nahagana iburyo kuko uzajya ubona ibiganiro nk'ibi by'ubwenge mu buryo bworoshye cyane n'ubigenza gutyo mu gihe kizaza gira nitwa Samuel Mugisha. Kora subscribe winjire mu bandi kuko tumaze kuba 14,000 birenga. Uribuka mbasezeranye kuzabasomera igitabo cyitwa The Power of Now. Ni igitabo tugiye gukoraho uduce 10 kuko kigizwe na chapitre 10. Ni cyiza ntuzacikwe n'agace na kamwe. Igitabo cyahinduye imibereho ya benshi babarirwa muri za miliyoni hirya no hino ku isi. Ni gute wakoresha ibanga ryo kubaho mu gihe urimo aho kubaho mu hashize cyangwa se mu bwoba bw'ahazaza uburyo ubona amahoro ndetse no kunyurwa muri iyi si ubusanzwe itoroshye. Agace ka mbere ibyo kwitega mu gitabo The Power of Now ni igitabo kigiye kutuyobora mu buryo bw'umwuka kibanda cyane ku mumaro wo kubaho mu bihe turimo. Mwanditsi ni Bwana Eckhart Tolle. Ibitekerezo bye tugiye gutangira nonaha bizadufasha kugera ku byishimo ndetse no gutuza cyangwa se ugutuza mu bwongo bwacu kenshi byose tubishingiye ku kwibanda no gukoresha umwanya turimo. Ni ukuvuga ngo ijambo nonaha riragaruka kenshi nonaha ha buri munsi. Nuko nguko uyu mwanditsi yanditse iki gitabo nyuma yo guhinduka bikomeye kwabaye mu buzima bwe. Umwanditsi yisanze ari mu icuraburindi umwijima agahinda gakabije niko kamurangaga yamaraza kubisohokamo yinjira mu kindi cyiciro cy'ibyishimo no kunezerwa guhoza inseko ku maso he. Ibyo yigisha uyu munsi amasomo atanga yewe n'ibanga yakoresheje muri urwo rugendo muri rusange inyigisho ze zikurikirwa kandi zafashije abantu benshi ku isi. Mu bitekerezo yashingiyeho yandika igitabo avuga ko umwanya turimo nonaha ubundi mu by'ukuri ari cyo kintu tuba dufite tutiriwe twibeshya ni nacyo dukeneye mu by'ukuri. Twibanze ku biri kuba nonaha mu mwanya turimo avuga ko twabona amahoro ndetse no kunyurwa muri iyi si. Reka dusobanure avuga ko ibintu dutekerezaho iyo tudacunze neza biba bishobora kutuviramo uburibwe n'umubabaro utagira ingano. Bwana Eckhart Tolle n'umwanditsi agira inama abasoma igitabo kujya bibanda ku kureba no gutekereza ku bitekerezo byabo gusa ntibabicire urubanza ntibicire urubanza ku byo batekereza kuko ni ibintu byagabanye akajagari mu mitwe yabo. Acceptance yemeza ko kwemera ibihe urimo kandi ukabyemera uko biri nta resistance cyangwa se ukwigomeka kujemo. Niba ariko twabisobanura yemeza ko ari ikintu cy'ingenzi buri wese akeneye ubutuvugana. Asobanura ko ibi biba bitavuze guteshuka igihe uri guhindura cyangwa se ufite ibyo uhindura mu buzima bwawe cyangwa se kuva ku bintu ntabwo ari icyo bisobanuye ahubwo abisobanura nko kwemera ukuri kw'ibiriho mbere yo kugira icyo ukora cyangwa se icyo uhindura mu buzima bwawe. Kwemera ukuri k'ubuzima ubayemo ntibisobanuye kwiheba. Kwemera ukuri k'ubuzima ubayemo ntibisobanuye kwiheba cyangwa se kuva ku bintu. Reka dusobanure gato. Umwanditsi mu gitabo avuga ko umuhangayiko ndetse n'umunaniro wibasira ubwonko abantu benshi dufite uyu munsi cyangwa se duhura nawo akenshi uturuka mu bwoba tugirira ahazaza ibizatubaho ndetse no gutinda cyangwa se gufatirwa mu by'ahashize tukabiyongiyo. Ibi tubashije kubigenzura tukabaho mu mwanya turimo nonaha ibiri kuba nonaha kubigenzura nyine amahoro yaganza muri twe niko avuga. Turamutse twibanze ku mwanya turimo nonaha avuga ko twagabanye rwose uyu mutwaro menshi dutwara mu bwonko. Umwanditsi akomeza ashishikariza abantu kujya bibanda ku cyari cyo cyose bari gukora nonaha mu mwanya barimo niyo byaba ari akantu gato urugero koza amasahani gusukura imyambaro cyangwa se akazi kacu ka buri munsi. Ubwonko bwawe bwose n'ugushyira mu byo uri gukora n'umutima wawe wose none nonaha amahoro azagusanga kandi uzasagurira n'abandi. Ibi bintu ni umwitozo woroshye wo bigerageze ubwibone avuga ko ubwibone ari kwa kundi twifata twizera ko twiyubatse ku buryo tugeraho tukumva turi ibitangaza. Ibi bituruka mu bitekerezo inzibutso memoire n'ibyo twanyuzemo nibyo bituma twiyumva nk'ibitangaza. Umwanditsi avuga ko ubwibone bwacu akenshi butuganisha mu myumvire ipfuye mibi kandi n'umubabaro utari ngombwa ubundi mu buzima bwacu. Tekereza niba wize nk'igitangaza wa mugani
ugahura n'umuntu ugushyira hasi cyangwa se utitaye ku buhangange bwawe wita ko ufite. Kwita no kugenzura ibitekerezo tugira kubireba tukirinda kubitindaho dukora gutyo buri munsi yemeza ko amahoro y'umutima twayabona. Biroroshye n'umanyi bari kwicisha bugufi hano tugeze. Kwemera ubuzima ubayemo ntabwo bisobanuye kwiheba no kuva ku bintu, bisobanuye ahubwo kwemera ubuzima ubayemo uko buri kandi nta kubitindaho. Ibi bizakwemerera kubonera ibisubizo byinshi cyangwa se kenshi by'ibyo duhura nabyo mu buzima kandi neza nta nkomyi n'ubishyiramo imyumvire. Utangize impinduka mu buzima bwawe ati bizagusaba kubanza kwemera ibihari ibiriho. Niba uri umukene gukira bizatangira ryari? Bizatangira cya gihe uzemera ko ukennye kandi nta byawe koko. Icyo gihe bizabyatangiye kuza. Umva inama wasigarana muri iki gitabo, wenda tuzazirambura neza mu gice gikurikira. Igice cya mbere dukoze dore inama wasigaranamo. Kugira ubashe kubaho ubuzima bw'ibyishimo ukoresheje ibanga rya nonaha, umwanditsi agira inama abantu ibintu nko kujya bibanda ku buryo bahumeka, gucunga neza ibyo dutekereza cyangwa se batekereza, kandi nanone bakita cyane kandi bagashyira umutima cyane ku bintu cyangwa se ibikorwa wirirwamo cyangwa se birirwamo buri munsi. Ibi bintu bizagufasha guturisha ubwonko bwawe kandi uzamenya unasobanukirwe neza uburiwe. Umwe mu buryo bworoshye wakoresha wibanda ku mwanya urimo ari nako ushaka amahoro n'umutuzo ni ukwibanda ku buryo uhumekamo, guhumeka ukageza umwuka indani mu nda, kumva no kumviriza uburyo umwuka wawe winjira kandi unasohoka mu mubiri. Ubundi buryo aho kwisanga watakariye mu byo utekereza wafatiwemo wagiye kure, jya ugerageza kubireba ubirebe nk'aho warebaga filme amashusho kuri televiziyo. Ibitekerezo byawe ntukajye ubicira urubanza judgment. Yemeza ko iki ari ikintu kizatuma wibatura ibitekerezo bibi ndetse n'ibibazo by'ubwonko bituruka ku bitekerezo nk'ibyo, akajagari mu mutwe. Kwibanda kandi ku bintu ukora buri munsi cyaba igitekerezo cyiza. Niba uri kurya, uri kugenda mu nzira cyangwa se niba uri gusukura amenyo, koza amenyo bisanzwe, ibikorwa byawe jya ubikora ubishyizeho ibitekerezo n'umutima wawe byose cyangwa se wose. Bizakurinda kwitekerezaho no gutekereza ku bintu bitameze neza mu buzima bwawe. Ubanza ariyo mpamvu abantu benshi bishima cyane cyangwa se baba bishimye iyo bari mu kazi ku manywa, bagira mu rugo nijoro bagatangira kuvuga nabi. Hereza umwanya kandi wumve buri kimwe kikuzengurutse, imvunuma, impumuro hirya no hino. Umwanditsi avuga ko kugira tugire amahoro y'umutima muri twe, avuga ko ari twe bireba, ntabwo abandi bafasheho rwose. Nawe ubwe avuga ko yabigezeho. Urugendo rwe rwatangiye ubwo yamenyaga ko atari ibyo cyangwa se atari ibyo yatekerezaga cyangwa se atari ibyo atekereza. Ntabwo abantu benshi turi ibitekerezo byacu. Nawe bitekerezaho, uzasanga koko tutari ibyo dutekereza turi byo. Urugero, akenshi abantu batekereza ko ari abakire ntabwo ari abakire koko. Abantu benshi batekereza ko ari beza bafite uburanga akenshi ntabwo ari beza koko nkuko babitekereza. Abeza uzasanga batanabizi. Ubwo ni urugero rworoshye. Utekereza ko uri umuntu mubi nanone, akaba ari nayo mpamvu abantu bakwanga cyane muri sosiyete. Nureba neza uzasanga atari ko bimeze, hari izindi mpamvu rwose. Avuga ko kumenya ibi byamuyoboye ku mibereho yuje amahoro yuzuye umutima. Yamaze imyaka myinshi agerageza kugera kuri ibyo cyangwa se kuri ibi, niko avuga. Uyu munsi amasomo ye yabaye urufatiro kuri benshi kandi afasha benshi bititaye ko bakomoka, n'amasomo abafasha rwose bikagenda neza. Nuko dutangiye igitabo rero, ugukurikira tuzagenda kuri chapitre, iyo yari introduction ku gitabo The Power of Now. Ntiyibagirwe guhereza ikiganiro like ndetse ugisangize inshuti zawe, ikirahuri cyawe na gushyiraho indi video wareba, ndabizi nayo uraza kuyikunda, ntigucike rwose. Dusubire mu bindi biganiro by'ubutaha.